Njyewe ibintu nyura hano. Saha niho nzanye. Ntahanga ntabwo wambaye gushaka burusheti se? Ye. Ntabwo wavuze ko ushaka burusheti. Hano se nta? Iyo ndi kubona utwite, ngenda numva ari n'igisebo kuri njyewe. Manuka, cicaho tugende, coho. Uyu njyana kwa Karisa. Kalisa se ntabwo wumvise ko bagiye gushyingura? Manuka. Ngo ninde wapfuye se? Manuka tugende, ngo ni mwishywa wabo ngo yapfuye. Manuka. Hari Manuka se. Mbere hari abantu benshi. Manuka tugende. Urabona ko aba atari abakozi bawe? Ubu se mpasanze abantu banzi koko? Aba ni Bagasa abakozi bawe. Aha se ndahabasha? Manuka, nutamanuka ubikihorere, ntabwo ngiye mwinginga. Se wanjyanaga hehe kunzana inkuka y'ubireka? We use, umva we, ariko ibi ngibi menyete. Umva se, hano bicara hehe abantu? Mubaze abaseriveri, ntabwo umuseriveri ngiye guteka. Se baje tukigira kwa Karisa. Kwa Kalisa bagiye gushyingura, ariko mwishywa wanuze ntabwo yapfuye wari udomora. Ese ntwara neza aha ngaha mpaguye? Niba ushaka, ntabwo wajyaga gutwita se ubundi umuntu ushaje gutya ungana gutya nkawe? Yewe, ntuze kuntukira aha ngaha tudatwanira. Kirangangi. Koko kutwita none, kutwita no mu kanwa se bihuriye he? Manuka. Y'unteka. Reba abantu mwese ngo ushaka burusheti. Nteka. Muheka se n'iyo ndanda urabona Yewe yiye. Mwiriwe, Yego. mumeze mute? Ni sawa. Ni karibu, ni karibu. Nitwarira rata ndabona. Nakujyana, mwereka ahantu twicara. Harimo tugendere. Ko mbona warakaye? Mwese ubu wananyweye hose ugashaka burusheti mu burusheti. Ko mbona warakaye? Ahubwo dusubireyo, hari ko Manuka, ndaza kureba ukuntu uri buhazamuke ukurikije icyatsi n'icyo ushaje. Gasazira inyarurembo ahe kakubwe n'umuruho. Manuka, mbabare mufashe tumugere. Ntimugira ngo gutwita no mu kanwa hari aho bihuriye. Sawa. Iyo nteka ariko. Ariko nkwekane niyonda, njyewe ushaka nyiturumburemo inyure mu kanwa, ngaho ndebe. Yewe, none hano turicara he? Ese yewe, nicara hariya. Aya buriya twicara hano hepfo ariko. Kuhazamuka murahankura mute? Yewe, nta kaje. Twicare, wadushakiye udutebe tukicaramo aho ngaho. Aho munjyanye se ni? Njye nawe ngo twicaremo hariya, hariya bushize niho nazanye. Hariya, hano ni Hariya ni we. Haragira umuntu nzi duhurira aha ngaha. Uwo muntu uzi amahame bakubone, ngaho ndebe amana. Ubundi ko bari barambwiye ngo naracuze ibiryo bya nagiye kwa muganga baravuga ngo yarahirimye. Ni nawe mugabo wawe yaguteye. Ni mama. Oyo ni bucura, ariko aranyohago. Kogura ubu ngubu njye narakugoreye wowe, ni reba kuva yawe. Aragatwara umutima. Nagutwaye hano. Cyangwa ubu ntugira ngo meze ntabwo nagushinguza iyo Mwese kosa. ubu ngubu nagiye ikavamo. Kaveho uruhu se, wowe baricara he kutareka umuntu? Rero wereka aho wicara. Yego ko mana yanjye. Mama ararushye. Karuhanya ububa bwinshi kakakubwe n'umuruho. Hari inyama. Rero ni hano cyaha bicara. tugiye kwicara hariya hirya. Botsa izi nyoni se. Izi nyoni se nizo ushaka? Ahubwo ugiye kugorana nk'azamo, ugiye kugorana. Karibu. Yego rata. Seriveri ngoma arashaka imfunguzo kazungu. Ese buriya Baze. kazungu? Yee, ni kazungu. Aya. Ye, urakoze. Ee, Yego. wamutumye se inyama ye, mugira inyama y'inyoni. Rata banza uriya seriveri. Mugira inyama y'inyoni. Aya nta nyoni igira inyama. Ko yamwotse inyoni. Oya. Nshaka inyama ye. Ngiye kugorana nawe. Nshaka inyama y'igishorobwa. Oya. Ndagusigana nigende. Ntazihaba izo nyama nutwe. Kazura atagenda umurebere izo mfunguzo ziwe. Eh. Ubwo tuba twicayemo hano, nitugukenera turaguhamagara, sawa? Sawa, sawa. Sawa, ngwino wicare. Ngwino wicare hano. Waje ukicaramo aha ngaha. Aho se hano hantu ndahazamuka? Ngwino uzamure, haguruka, tera akaguru ka mbere. Uretse yego ko ndihiruhiriza umwana, ngumya kwiruhiriza umwana koko, ubundi ibi bintu. Amahame, amahame kubyara ushaka. Yewe mwana. Mama, njye mva nkubwize ukuri, mbabarira, sinkavuga ngo ugiye kubyara ushaje ngo ushake kuntu. Ntujye kunshogoreza aha ngaha, ahubwo nsubize aho nkuye. Ese ko mama nawe atwikira agatambaro? Ubundi byaragaragaye, yishyire hanze bayibone. Shyira hanze bayibone, cyambwira ko papa ese ubundi ubu ngubu buretse njye ntabwo nshaka kuzajya kukumva uri kunesha n'umutwe kwanza. Nta babucura niba bucura bose babayeho nkanjye baragowe. None se uza kunyegera ahangaha? Vuga ibyo ushaka. Si wari uvuze ngo ugiye kungurira ibyo nshaka ahangaha? Mbese ntacyo bivuga. None se ko bambwiye ngo nta nyama y'igishorobwa bagira? Aka inyama y'igishorobwa wayibonye yego, wayibonye? Ni inyama y'inshishi se? Agashi ako mama. Wesha, iyi sinda yantegetse no kujya ndya n'ibitaka. Ubu ugiye guhekenya n'ibitabo? None se ko mba numva mbishaka, mba nshaka akavumbi. Sibyo? Eh. Njye ndi umujyambere, uri gutemba uvamo, njye nkatemba njyamo. Mbabarira ntuze kunsebereza hano. Mwese uragira ngo mbigenze ariko Ko mfite igisebo cyo kubona ndi kugendana n'umuntu mu muhanda, noneho akarusho ari umukecuru atwite. Mama, njye nibyo, reka mbanze mubwize ukuri, kuko niba ushaka ko nakurambirwa, jya reka nkubwire ibyo nshatse byose, kuko niwe wabyiteye, niwe wa Amwe. Amwe. Ahubwo nta hantu haba ikara naryo ndarishaka. Mama, njye rero ndabizi. Ye, n'ikara ndarishaka. Mana nyagasani, akunda ubu ko bari barambye ngo yarahirimye na muheto ntarahishe irangira. Yenda. Ye, urakoze mwana wanjye. Mba ndishaka. Ndahekenya. Mba numva ndishaka. Nzi wowe uri kunesha umutwe wagira ngo iyo nda ni iyawe. Ariko se hari Ni njye umuntu uyiguteye. waretse kuneza abantu? Ufite inda hose, ntabwo wabibonye? Nese hari umuntu nzi? Hari umuntu? None utekereza ko uriya mugabo aje uri ucuruza amanga yambona akavuga ngo uyu ni umugabo wawe se? Nase we yabirebaga yabonaga atari umwana he? Ha? Reka, nagiye kwa muganga barambwira ngo yarahirimye. Inda se? Ngo yego, kumwe babyita guhirima, ngira ngo yarahirimye koko. Noneho hajya numva ikintu kiratimbya nk'ifuku, kitimbya gitimbya. Iyo mbimenya ko ari inda nyanda, mba naragiye kwa ntuze wa mukecuru wo hakurya ngo azikuramo. Ndahibaza kuyemo inda ushaje. None se ubu ugiye kubyara? Rero reka nkubwire ikibi cyo kubyara ushaje, dore ni kimwe. Ariko wikomeza. Nyine itonde mbanze mbivuge, ariko se Nyine wikomeza. Wishyize ku karubanda. Wikomeza kumbwira ngo ndashaje. Eh, ha? Numva. Sa? Umuntu ufite umwana w'imyaka 39 ngo ntagashaje? Sara yabyaye afite ingahe? Inde? Sara. Sara yabyaye afite ingahe se? Ntabwo numva ngo nawe ngo nuko yari yabuze urubyaro. Yari yacuze. Nese reka nkubaze ikibazo. Ahubwo ugiye Ubu kumva. ngubu wenda reka tuvuge iyo umwana nk'uko umubyaye ushaje, imyaka 2 ukamara Ariko wagiye uvuga ngo iyo umwana umubyaye ukuze, ibyo biragutwara iki? Pasi vuga ukuze. Njya kubyara nkuze. Umwana ukamutunga imyaka 2, mu myaka 2 ukaba urapfuye, agasigara afite imyaka 2, n'ubundi uri gutemba uvamo. Ubu ngubu wabona ejo bundi Wababwiye bakazana ibyo kurya. Ibyo kurya bihese, ushaka iki? Ye? Inyama nyanyama nizo zihari z'ihene. Iz'intuze n'izipuse ntazo? Uraje unyake n'iz'umuhobo. Mbabarira mama. Botsa se akanyamasyo? Akanyamasyo ni ndakuwe ko bakotsa hano. Yemwe, wampamagariye uwo umuntu wotsa nkamubaza niba yambonera iz'inyoni. Mucoma. Iz'inyoni. Kazungu. Utunyama tw'inyoni. Kade. Wabangutse. Ngwino hano. Bamboneye akanyama k'inyoni shaho, kandi nzabyara umuhungu. Ema. Ibyo kubangura ubucura, none se ko nanjye nari nzi kuri bucura? Ariko mama- Nari mbizi ko ndeba. Ababyeyi muradushuka, ukuntu bahora gutuka bashiki banjye ngo muri kwikanga ikibuno, ngo mukaba nyine murata ngo za nyashi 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 nyashi, ngo uretse muri batere inda nzabereka. None do. None ugiye kubishyurira, ugiye kubishyurira. Akebo kagiwa. Akanwa n'inda ntaho bihuriye, nujya kunshogoreza aha ngaha. Nakubwiye ngo ndabibonye, akebo kagiwa mugarura. Sawa nyine, sawa. Muhamagaye kandi barimo yotsa inyoni, mwotsa inyoni. Ngwino hano. Uyu se niwe wotsa ko atambaye ibizibaho? Ntabwo ari wowe wotsa. Arotsa. Ko atambaye ikizibaho se? Hagarara mwowe. Hagarara aha mwana wawe. Umeze ute? Imeze neza. Umeze neza. Yego. Wewe none se hano mwotse iki? Hari ihene. Oya, inyoni. Nawe wikorana ariko. Ntabwo mwotse mu cyari. inyoni. Hano habaga ibyari. Abakiriya benshi baza bazishaka, zarashize. Siyo mpamvu se naje hasi wari wavuze ngo ni mubyare, nkagira ngo botse inyoni. Hano muri wakandara. Kwambara. Wakanda. Kwambara. Wakandara. Ni ibikize? Nyine kano kabari niko. Basi wanshakiye nubwo ntekereza inyama y'inshishi. Mama njye kanze mpamagare Marinete. Oya, Ngiye guhamagara Marinete zawe ngaho kugira ngo nta mukobwa ukora hano se? Nta mukobwa ukora hano? Umukobwa ukora? Arahari. Bariwe nzanira. Shaka umukobwa. Yego, iruka iruka iruka, ihute munzanire. Yitwa nde se? Yewe kado, uwo mwana yitwa, umukobwa yitwa nde? Muzane. Murakomeza kungora, ndaza. Atari gukomeza gutera kuko njyewe Uzi ko Marinette atazi ko nanatwite? Uramenye, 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 nkwiyame, nkwiyame. Marinette ntabwo azi gutwita. Marinette ntabwo azi ko twite, ninanabyara ntuzamuhamagare. Nanjye impamvu namuzanye, nakuzanye hano nuko nzi neza ko turi hafi yiwe, gusa aho gake muzanye. Mbese nibyo wanzaniye aho umbeshya ngo hari inyama? Inyama se ntabwo ariho uri kwaka inyama? None washakaga kugira ngo uze Abantu kwamagana benshi baho. Aba bantu bose baba bazi aho bazikura, ariko Ngiye ikintu si uwo mukobwa wariye. Navuga ibintu, dusubire ibindi. Wowe mwa wowe, uriya mukobwa se yewe? Ngiye ngo tuvuge. Wa mukobwa ari he? Wowe mwasanga ukora aha ngaha ari? Nyumva cyangwa ubyihorere ukuntu. Wahamagaye uwo mukobwa ukora hano koko nkamwitumira icyo yewe? Yee! Naranguka yiro, data wabyaye we, Bikira Mariya wamfashe, mfata yewe. Uri kunesha umutwe we, mbara wicaye, ariko wakicaye. Mbanza n'ibwembye, ariko uyu mwana ko nawe Ushaka areba. kurya iki se? Yaje wa mukobwa, mbonye utuguru twe, yaje si nguyu, yaje mama, ayiwe aho. Mutesha umutwe basigiye. Yaje basi yakojara bite mama, mukobwa mwiza? Ifite akantu ko kurya hano, natse inyama z'inshishi bazinyimye n'iz'inyoni ngo ntazire. Ufite iki cyo kurya rata? Dufite ifiriti. Agafiriti ye kanzanire rata, nako ndagashaka. Kasenyise. Ntabwo mufite ibikoro? Urenze ifiriti ya 500 ko ntigiri bwishyure. Nta bikoro hano, nta bikoro. Gukora se bikubereze ntacyo kunywa se? Eh? Ntacyo kunywa? Icyo kunywa se buriya ndanywa iki we? Asa witaka ndagushyira ku karubanda, Marinette ndayigira. Oya, ni Marinette. Witaka yaracecetse. Marinette umwihorere, reka kabazana ako gafiriti. Intebe irimo iranyica, wanshyize hasi. Wicara aho ngaho. Eh? Wakwicaye aho ngaho. Ndumva nshaka kwicara hasi. Mfasha. Agafiriti bakazanye. Yego mukobwa mwiza rata, ungana amafubo wanjye. Uretse kurya wowe. Eh, Iyo bitavamo. Have. Ese buretse. Bya bintu bashyira hasi bimeze nk'amavuta y'inkoko utabi ariko wacecetse ntubarize. Yewe. Aha, Mayonezi. Niko bayita. Yego. Yego rata, hari ibintu bashyiraho bimeze nk'amavuta y'inka. Yego. Ye wanshyiriyeho se? Nayihaba. Ariko wacecetse ukora aha wowe, shyiriraho rata, unkatireho n'agatunguru niba ugafite. Yego. Yego mukobwa mwiza. Ye, ntabwo ari ukurushya mwana wa, ntabwo ari ukurushya, ariko wintura umujinya. Yesu, iyo nda uti mani. Reka njye kwihagarika. Nshatse kunyara. Aho nyumvira nuko. Nshatse no kunyara. Asohotse kugorana. None se ko nshatse no kunyara, nshatse kunyara. Yego koma inyareho wakwimanganyije hano koko hano. Yego, komanda. Wicaramo ikahita ukagira iyo nda yawe ntabwo yajyamo. Ndasa niyempereza njye kwibariza aho banyara nicyo giti. Urahita uza usange nazanye Marinette, akira ndamuzana kandi uzawureba. Ariko ntumuzane ahangaha. Sawa. Cyangwa ndeke mbanze ndye. Bayagiye ndetse wabanje ukarya, uranyara ibyo utariye. Cyangwa ndanyara ibyo ntanyweye. None se ibyo byose ni kimwe. Yaje. Ujya kunyara ukanana. Ahubwo uragira ngo mbazane kariya gafite uhita ukirira. Mwarya iki ngiye ko ntarya ifiriti, amavuta yananiye. Ariko reka gukomeza kuntera umujinya yewe, ntabwo nagutwise nkakubyara hari. Nako ntabwo nagutera, ntabwo inda yanjye yatejeje umutwe gutya. Yewe w'ifiriti we, urasanga nisubiye. We muhamagare, genda. Ifiriti uramba kuko niyo yonyine. Iriya firiti mbonye bashyizeho tubiri nitwo nguha. Aho ngaho ntabwo kuzana Marinette. Ujye kumuzana yawe kugira ngo ndire ifiriti, ujye kumuzana rwose. Awi, uyu mwana ariko nawe yagashakaga, ariko cyane cyane yashakaga iz'inyoni. Yego ma, urakoze mukobwa mwiza. Yego. Yakacara ni ibi navugaga bisa nk'amavuta Do. Ii. Babyita nuza. Uyu ariko nawe urabona bampaye gake. Awi. Ahubwo nubwo ubifashe inoti utazanye. Muri nyaki ntumubwire sibyo. Ubifashe inoti utazanye. Toragura n'ako kaguye. Kaguye. Ni igitunguru. Akira naka, ariko si wongere kunsaba, sibyo? Komeza ungore undushye. Si uwo mugore nawe ntacyo. Reka nze. Burandaje ese, burandaje? Cyangwa turava dutashye. Agiye gushakira icyo kurya. Have. Icyo kunywa. Ntuye wama marinete. Kuririmba agahinda se? Ni indirimbo nayumvishe nimugoroba, se nari nyizi. Ngo ni yande? Akasi ba nyirayo umvishe harimo agahinda. Mfasha. Narasebeje. Hari abantu batubonye se? Ah, tugende dutahe. Hanagura umunwa. Hmm? Hanagura umunwa. Dutahe. Hanagura nyiri umunwa, hanagura hose. Dahe. Nta hose, sinabona kugira ngo hanagure. Nuko mana byavuyeho. Haguruka dutahe. Mama, nurebe ibintu nkoreye, ibintu nkoreye, ibintu nkoreye. Singiye kukubeshya n'imbere y'Imana, do Marinete ngazongera kumufatira munsi y'urugo muri ya sambu, uzahita ubibona birangire, birangire uhite Ese wicaye? Uyobora ko ari iyanjye. None kugira ngo ntabyemera, none nahita nana umujinya igihumbi nyinshi iyo mubonyemo. Ariko ndi wagira ngo ni njyewe ushaka kugikubita. Wowe ntabwo ari wowe, ntabwo ari wowe. Uri kubona ngo nuko nwite ukeka ko njye nta mbaraga mfite, wumva njyewe nanjye mbwira amagambo. Nabivuye bagahita banagufunga. Eh, sawa. Siko ngaho. Reka ngende, narebe si umundaguye nakunze. Mfata mu nda yarambiye. Nisi ceceka, ni ceceka tutanye ujya gupfira mu rugo bacu. Mani wabona ni ukuri kw'Imana, iyi nda ariyo yagenewe ngo uhite upfiraho. Wagiye gutwita ushaje kubera iki? Nakubwira ngo njye mvuga umuntu ukuze. Eh, umuntu ukuze arabwiye ngo Wumva? Eh. Ndagwa, ndagwa. Ntabwo ugaruka. Sibona ko warutumye ngo waze ubona ko nshatse kunyara. Iyo umbyaro ugahita ukuramo nyababyeyi.